Jackie bitaga indaya, Jackie bitaga ikirara, Jackie bitaga amazina atandukanye. Uzikura wasanga ari nisugi. Utamera ka commenti nabonye ngo Jackie disarariza taye ubusugi. Ibyo bintu nawe, ibyo bintu uri kuvuga cyangwa uri gutebya. Ubihagazeho? Muntuke narabimenyereye. Urumva? Narabimenyereye umuntu. Rero uriya mugabo niwe mugabo w'intwari kuko yabashije gukora iki? Yabashije kubona ko Jackie yavamo umuntu muzima. Urumva? Yabashije kubona ko Jackie yavamo umuntu muzima. Iyo mitekerereze n'imyumvire yanyu uko Jackie atashaka azarwubaka rukomere kandi rurenze n'urwanyu. Hari comment nabonye ngo ko mana nje karansize koko si umukobwa mwiza se urumva kandi none ikintu kibabaje buriya se byo mwebwe mubikora rwihishwa ariko je bibayemo akaba bivuyemo bivuyemo uriya mugabo rwose pe ajya agenda yumva ko asize umugore mu nzu rwose bibera indaya kugira ngo ubake rukome erega buriya indaya ubundi cyo bisobanuye niki ko numva bavugana nanye sinzi buriya indaya urumva indaya suko abakeneye kurongorwa ubwo indaya nuko abijyamo kuko akeneye kimutunga urumva none rero yabonye uwo mugabo umutunga akamuhabura kimwe cyose aravuga ati kubera iki eh ukubera iki najya muri ibi n'uso umugabo ntafite byose afite bya indi yashakaga ku mugabo afite n'amafaranga yo kumutunga kandi ibyo byose nibyo byamujyanaga he mu migino yego urumva iyo amaze kubyara kabiri gatatu erega twebwe dufite ibitwemeza Hago yariyo mpamvu njyumva bavuga ngo ukize ubusore ngo arabubagira. Nukubera iki? Nose nuko uwo mugani bawuciye kubera Jackie. Nuko bawuciye kubera abana b'abakobwa nyine hari imyaka bageramo, ikabereka yuko bo nta rupfu rwabageraho. Ikabereka ku isi ari bo bayiyobora. Yego, yego. Ikabereka ko ari bo bafite ububasha. Hahandi ushobora no kumubwira no kukumva ntakumve. Ariko sintekereza ko Jackie ari wa muntu icyo yazize kugeza kuri aya masaha yazize abantu badatuje yarasaze murasara arasara murasara kandi we ntacyahomba we ni nkawe akavuza ati ntacyo mbomba usare nsare usare nsare ariko nuca bugufi no stekeza kuri aya mugabo we nawe yamunyuraho nk'abandi bose akavuga ati riri yashyana no se ari kumurambagiza oya yari kumushaka se urumva niba wemera kuri umuntu muzima ukaba wemera ko ufite ibitekerezo bizima banza umenye ko abagukeneye ari abo basazi nyine kandi bagukeneye mu buryo butandukanye nubwo bajemo niba baje kuri YouTube ni we wiza kuri YouTube nguze kubisakurizaho urumva buraya ngo mukunda abakobwa batazi gusaba amafaranga mukunda abakobwa batazi turabakunda cyane yo buriya umugabo uwo ari wo wese aramutse aguterese kamubwiye uti shere utinye n'ibihumbi 50 umva azi umva akizwa n'amaguru rero ubwo nyine nanjye nabivuze uko mbyumva mubanze musubire mu kiganiro neza mujye mumvana w'ubujije yaje atubwira yuko tugomba kujya dufata abana bo mu mihanda tukabishyura amashuri yaje atwumvisha icyiza cyo gushyira abana mu mashuri yaje atwumvisha icyiza cyo gukorera abana neza cyangwa yaje aturatira yuko abantu batize batagira ubwenge ba ariyo mpamvu abamuvuze bose badafite amashuri yaje arata wayambarisha predisi arimo arasenga ngiye nayo nambaye se ngo nasutse ngo asutse imisatsi wayo inaganitse ariko nanjye muri comment ngiye imisatsi yawe ngiye imisatsi yawe nje nzajya mbasubiza he nahise mbasubiza ni n'ahandi hose harasutse reka reka nimukamenyere ngiye kujya mbasubiza urumva ngo basubije ngo uze kujya ubisenya gusa byarakubabaje gusa niba kazajya birata n'ikintu runaka kuko icyo kintu runaka amashuri se natubwira ati ahubwo nimujye kwiga sibyo kwiga yariwe aho akuburiya buriya rero reka nkubwira umuntu wavuze ngo injiji niyize nanjye maze gusa nkujya mugarukiramo gake cyane nubwo nanjye ntabyemera buriya njyewe ntegetse kubwira aba bantu ukambwira ngo nimbabwire muri ubu buryo Sabi yababwiyemo
nago nabibabwira muri buri aburyo nabibabwira mu buryo bufite ikinyabupfura bwiza kandi burimo inama ntago nkukongerejeho ariko ntago ari buri aburyo kandi buri wese akiyumva kuna mwenye abantu babyakire mu byo bitandukanye se mbona benshi bajye bashatse nkaho kubirwanya ngo ngariko ngo uyu musore ngo ni mushashye Kigali ku buryo yabaje aje kugera te wenda ngakaba atanga atazi ngo Jack bumva ngo babuva ngo katari baziranye nta makuru mufite ahubwo se utarongo uyu mugore si nko akubwira ngo Brian ntiyashoboka urabira Brian avuga ngo nta mugabo wamushobora ahubwo se ugira ngo uriya mukobwa wamushatse niwe wakuba ku rugo kurenza nabutekereza ko bambaye ingutiya zigera ku birenge ngo yakubaka kurenza aba pasteur yakubaka kurenza bari aba pasteur tubona nabari aba none se ko umuntu abavugira neza n'ubundi bakanga bakamwishyiramo kuko bitabaye ibyo ntabwo yashaka umugabo niyo mpamvu umugabo rero amushaka kanamushobora atandukanye na wa muntu uzakwereka ko ibyo akora biza ahubwo uri ikigorye wowe uri kumubwira bene bari ya nyina ni kikwereka ko ibyo akora arahubuka akabikora ntacyo bimubwiye ariko nabona n'umuntu umukebura arahindukira mu minota 5 yoberwe niba ari wa wundi wibaza uti ni wa wundi yego nje burange we uramutse nakoze ikosa kabone niyo naba nisha umuntu ukaza ukabimbaza turi twenyine turi babiri nta wundi muntu utantukiye ku karubanda ikintu cyose nakoze nakikubwira ariko wibeshye ukabimbariza hagati y'abantu umva nagushishe mu rukumirwa byana mushimishije rero uriya musore rero ni intwari cyane umuntu ubasha kumenya umuntu nkuri akamenye ko yavamo umugore muzima aba ari intwari umuntu ubasha kwitegereza urabona se arubabona bitandukanye nawe nta bandi abantu bapfa kubona ibintu nkabe abantu bapfa kubona kuriya muntu ari muzima yajya mu rugo kubaka aba bari bake cyane abenshi nyine naba niba abandi avuga nabo bakamutuka bakamusubiza urumva ese uri abakeneye gusubizwa cyangwa abakenewe kwigi yes mbaye kaze kandi bifuriza kumererwa neza bwo dukurikiye muri mico bitandukanye wabo dukurikiye uri mu Rwanda cyangwa dukurikiye uri hanze y'u Rwanda mu Rwanda mudukurikira muri mu ntara enye zigize u Rwanda ndetse no mu mujyi wa Kigali amajyepfo amajyaruguru iburasirazuba ndetse n'iburengerazuba cyangwa mudukurikiye muri mu mujyi wa Kigali tutibagiwe mwebwe muri mu ntara ya gatatu diaspora abanyarwanda abanyamurenge ndetse abagande abarundi abatanzania upfa kuba wumva neza urimi rw'ikirwa cyangwa se bagusobanura wikaze mu kino kiganiro wakoze subscription ndetse nawe utarayikora niho kano kanya kugira ngo uyikore cyo tubana umunsi ku munsi umuryango mugari wacu wabuke ugira uvatse naho ugera rero ngiye nitwa ndi pokwe maze kugira turi kumwe na Jennifer mama mukunda cyane mama dukunda turi benshi umunsi kongeye kugirwa umugisha ko atumufite kugira ngo tuganire byinshi bitandukanye habari ingingo bandi buze kumubaza ibyo bayifuza no kuba yabasangiza uyu munsi muramubona arasa neza cyane kuri kumisatsi myiza cyane meze gute Jenny izo ibyo mvuze sibyo ibyo bintu byo kuvuga ngo barankunda cyane uzi ko mise mbihuza na bya indi yavuga ngo nta mupfu uvugwa nabi naze nawe uri umupfu mise mbihuza nuko umuntu wicaye imbere ya kamera yawe wese agomba kuba mwiza aya kangira abantu banje bose nabantu beza nyine nuko mise mbihuza nyine uwicaye hano wese abagomba kuba yambaye ipe uhita umwambika ipeti ariko nabadukunda nabadukurikira bose barabibona akunda ibiganiro byacu abantu rega bareba bitandukanye bari umuntu uri kure akavuga ngo iki kintu ra niba hari ikintu utazi rero ariko ntawuhari ahubwo babwira ngo twarabimenyereye naye ibyo kuvuga ngo ntawuhari ibyo ntibyakunda buriya uza hano isi yabera paradizo buriya kugira ngo isi ibe paradizo nayo impamvu isi iryana nuko buri wese aba yumva ko ibye nibyo by'ukuri urumva n'umuntu yanakubwira n'ikintu kubera ko ufite imyumvire muri wowe ikurimo ukumva ntibishoboka cyangwa ugashaka kumvisha abantu ibintu bita ibyo wumva ukumva urashaka kubitera mu bandi nibyo kandi ntibyashoboka urumva ubwo rero niba ubona ngo Jennifer asa neza ni wowe ubibona reka n'abandi baze kubyirebera hari igihe uba bivuga nkawe nyine nk'amarangamutima yawe ariko
hari giye ubaye uri kunkurikirana nkuko abandi bankurikirana tutari kumwe waye tuvuga tahe umugore ubundi arasate umugore arasate aho ntaba hari da eh ababeshye birakubereye wambaye n'amaherena meza cyane ariko hari umuntu ambwiye ngo sinzongere kubwira umugore wabandi ngo ni mwiza cyane ngarasa neza kuko ngo su wanje eh utari uwawe ni uwawe ni ugomba kubibwira se eh oyo ubibwira abandi ababa abawe nabo bakabibwirwa nabandi Nu se obișnuie cu arii mizi. Hm. Hm. Va căgă ducerea ugusese? Bașa căva hanze. Hanu mimpuri caza cu guvari hanze. Vei căva îngomga iu căva comesa nu monz. Hm. Va comesa căva gira îngom moribeza. Moribeza, moribeza. Ia hita bagata. Ai căvuri anha monumu buba honipo. Hm. Nukuri nta. Tawe pe ntawe. Tawe ubaho. Buri ububi aho bwa ari kuba bugorana naho ubwa ari kuba buryana. Mhm. Ariko igiye butaryana ugasanga umuntu akubwiye ngo uri mubi. Ese ubivuze ubundi bigufashije iki? Sinjambona inkuru z'abantu bavuga ngo se zifite titeze ubangu babwira ko ndi mubi. Nje bura ntago mbona ko abaho umuntu mubi n'ukuri. Ariko buriya waruzi neza yuko buriya wenda n'urugero. Bantu bafite ubwiza wenda bo barabizi simbiza. Uziko buri hari hari ikintu ubwiza iyo wiyumva mu ubwiza. Uziko hari ikintu bikugabanyiriza mu mibereho yawe ya buri munsi. Hari cyo bikugabanyiriza. Hahandi ubusa neza uri mwiza nyine abantu bakabona uri umukire kandi utari we, eh? Noneho na ukagendera ukagira igihe kwa kundi ubona abana bamaze gusoreka uziko hari ingendo bagenda noneho yamara no kuba umusaza ugasanga za ngendo zamukukiyemo kubera hari insoresore ziha ingendo zo kugenda zihengamye gutya zihengamye nka bimwe Pastor Theogene yajyaga agenda twereka ukuntu bajyaga bagenda noneho ugasanga bigukukiyemo byagukukiramo ugasanga no muri cya gihe umaze gusaza bigukukiyemo rero buriya n'umuntu nawe iyo bamubwiye ngo uri mwiza uri mwiza iyo utitonze hari gihe hari cyo bikwangiriza mu buzima hari cyo bikwangiriza mu buzima ugasanga nyine urahora wiyumva kuri mwiza buhajya muri tagisi kumva ko abantu bose ari wowe bareba wajya hano noneho ugasanga rimwe na rimwe hari ibyo wanagakoze wenda bigufitiye n'umumaro ariko kubera cya kintu cyo kubiba ngo ndi mwiza sinajya gucuruza inyanya ndi mwiza sinajya gukora ibi nibi ndi mwiza sinajya gukora ibi nibi kubera iki ugapfira ifiyeri ejo hari umugore nahoze ndeba hari imvura shaha hari imbeho mbona umugore yambaye akantu karagarukira hanyene kageze noneho mbaze twari kumwe kuse wa mugore nta mvura nta mbeho yumva ngo none se wajya ngo yice sitire tica sitire uzi ko se zira sitire ngiye zandwaje nagiye gushutinga indirimbo nkambara sitire nkarwara kubera imbeho ubwo nyine ubusirimu bwawe burakemanzwa aho ngaho nararwaye pe naragiye ndarwara kubera urusirimu rwarananiye ndarwara neza hoya rukunzwe mbona bambara udusengere abakobwa bakigari barasirimutse bura niba hari ikintu nanga nisengere ku mwana w'umukobwa buriya nanga isengere ku mwana w'umukobwa noneho hari ukuntu buriya wenda sinzi ikintu nagurwa rugero ngo rwumve ko uri umusore hari igihe buriya kugyanga buriya abadamu benshi ikintu gituma dutakaza agaciro yego buriya nibere kuba rigenda rimeze gutya noneho ugasanga umuntu ari muri karitse yambaye isengeri ibere ryatungutsa naha ryatungutse urumva byonyine uzi ko byonyine byonyine niyo umuntu yaba atari bugusuzugura ashobora kugutakariza agaciro kubera iki hari imyambarire nyine yacu ituma dutakaza agaciro tutakagatakaje buriya nk'isengeri rwose usanga umuntu yambaye urusengeri ibere riragera ahangari iragenda mu isoko urugendo umeze utyo rihamagara rihamagara urishye rero ugasanga nabyo ni ibintu bitagaragara neza ariko nubwo ari ubusirimu ari ubusirimu barasirimutse bana ba viziyo erega gusirimuka ntabwo ari ukwambara ikoti ngo ujye kuba umuyede gusirimuka ntabwo ari ukwambara ikoti ngo ujye kuba umuyede gusirimuka ntabwo ari ukwambara ibubu ngo ugende ujye gucuruza inyanya urumva
gusirimuka hari gihe usirimuka ugasanga ibyo uri gusirimukamo ugasanga abandi babirangije kera buri umuntu ashobora kuva mu cyaro agasanga abantu bari mu mujyi ariko ugasanga ibintu ari gukora we nibwo gihura nabyo ari gukora ibyo abandi barangije ariko ugasanga yabyishe byapfuye byacitse urumva ego ko bya mana yange ari umugore twari duturanye noneho rero ngo sinze ahantu yagiye ngo abona ngo batetse ibirayi n'umuceri araza gufatira umuceri n'ibijumba aravanga uke rero ngo noneho ngo aza kandi ubwo nibwo yarakiva mu cyaro uke noneho ngo aza gukoresha umukozi ngo akajya afata igitunguru agakatira mu ifiriti arangije nawe aragufatiye ifiriti iri kumba burakatiramo igitunguru kandi bagishyiramo ifiriti yahiye ariko noneho wareba uburyo abikorana imbaraga ubusirimo ngarasirimutse no kukwereka yuko ibyo ukora nta byuzi urumva tekeze ifiriti iri kumba burayiri mu isafuriya ufashe igitunguru ukatiyemo ibyo bintu birahura rero hari igihe umuntu ashaka kuza ngo akwereke ko nyine we ibintu byose nyine arabizi ni umunyabwenge uyu munsi tuyagana byinshi bitandukanye ariko nagiye nsabwa mu minsi mu munsi umwe ejo ejo ni mugoroba nibwo nagiye nandikirwa n'abantu benshi bambwira ngo ndashaka ko uzanzanira Jennifer akatuganiriza uko yabonye numama wubatse ndetse uzubwenge uko yabonye yakiriye kuba Jackie bitaga indaya Jackie bitaga ikirara Jackie bitaga amazina atandukanye uyu munsi yaterewe ivi n'uwo bagomba kubana akaramata ubuziraherezo yamwambitse impeta y'urukundo wamubonye wabyakiriye gute mwami bagiye mu murenge byagenze bite nibwo yamutereye ivuguzo yese je nagize ngo no murenge bavuyemo nabonye akantu niba ari kuri TikTok ariko nagize ngo no murenge bavuyemo oya nibwo umutereye ivuga kandi proposal bita proposal no sugatekeza ko atazashaka kuriya uriya zarwubaka no kurenza aba bapasteri azarwubaka mpamaye nkadata Uzikomu sata cyane Ese utekereza ko buriya kwambara ubusa cyangwa gukora biriye hari aho bihuriye no kuvuga ngo afite imico mibi hari igihe ari ikintu akunze rega kwambara mini buriye cyangwa hari igihe ushobora gusanga umuntu yambara mini ariza akunze ariko muri we afite ubumuntu muri we afite ubumuntu muri we azi gukunda muri we azi gutuza buriya ikintu cyitwa umutuzo cyangwa se uko umuntu ateye biri mu imbere kandi ni ikintu utapfa kwereka buri muntu wari we wese utwahuye mu nzira niyo mpamvu ujya kumva umuntu arakurebye arakwitegereje ngo we ntushoboka ntimubana ntimuziranye yego unzute ntushobotse unzute ahubwo bari abakobwa burako ari nabo babazi kubaka uriya saha ahubwo azarwubaka azabyara abe umugore ujye umureba wumirwe nye usanga zikuba ko ego komana yanjye nge buriya nta nubwo umusore wanjye yajya kumushaka ngo mubwire ngo wimushaka ego ko ntabwo namwangira kubera yuko ashaka kuba bikora abikunze ariko bidakuyeho ko yakuba ku rugo rugakomera kuri abanyabantu babyakiriye mu buryo butandukanye se mbona benshi bajya bashatse nko kubirwanya ngo ariko uyu musore ngo ni mushyashya Kigali ku buryo yabaje aje kugera te wenda nka batanga atazi ngo Jackie bumva ngo ko atari baziranye nta makuru mufite ahubwo se utarongo uyu mugore si nkwakubwira ngo Brian ntiyashoboka urabira Brian avuga ngo nta mugabo wamushobora ahubwo se ugira ngo uriya mukobwa wamushatse niwe wakuba ku rugo kurenza nabutekereza ko bambaye ingutiya zigera ku birenge ngo yakubaka kurenza aba pasteli yakubaka kurenza bari aba pasteli tubona n'abari aba none se ko umuntu abavugira neza n'ubundi bakanga bakamwishyiramo abantu rero bagiye bandika muri comment benshi batandukanye bavuga ngo uyu musore bagaruka nkaho uri musore ngo yibeshye cyangwa se atazi uyu Jackie ndetse ngo cyangwa se ngo nta rukundo ngo Jackie amufitiye ibi byo bisobanuye iki noneho afite amafaranga menshi se kuri yo Jackie yaba ari yakurikiye simbizi uzabanze perereza icyo kintu cyo tuzagisubireho nyuma ariko ntabwo none se ubundi reka nkwibariza ikibazo Jackie wayobewe yagiye erega hari igihe buriya hari abantu biberaho mu buzima bwabo igihe badafite ubacunga bagakora ibyo bashatse ariko bahabona umuntu
ubaba hafi bacunga akabahindura ne bari none ikiza cyabene bari ntago kizireyo bakora ibintu nka biri bibi bibi ariko ya uriye bene uriya niyo umukanze gato yahita subira mu murongo kuko bitabaye ibyo ntabwo yashaka umugabo niyo mpamvu umugabo rero amushaka kana mushobora atandukanye na wa muntu uzakwereka ko ibyo akora biza ahubwo uri ikigorye wowe uri kumubwira bene bari ya nyina ni kwereka ko ibyo akora arahubuka akabikora ntacyo bimubwiye ariko nabona n'umuntu umukebura arahindukira mu minota 5 yoberwe niba ari wa wundi wibaza uti ni wa wundi yego buriya rero uriya ni ukuvuga ngo buri ikintu cy'ambere Jackie aba yifitemo nubwo ubona akora biriya aba yifitemo kumvira aba yifitemo kumva kumvira na kare kose ahubwo buriya buriya ntimukabona umuntu akora ibintu nka biriya ngo wumve ko kumutota aribwo ari bwumve ahubwo kumubwira neza ukamushyira mu murongo ukamwereka ukagenda umwereka buki buki nibyo byiza kuruta kumututse kuko buriya umuntu nkuriye iyo umututse aragusubiza wamubwira naba akagusubiza ubundi buri uri umenye uko umutwara urumva yego ariko se mvuga nko ku mugabo nko ku bantu bura wenda n'urugero nkanje nje buriya njewe uramutse nakoze ikosa kabone niyo naba nisha umuntu ukaza ukabimbaza turi twenyine turi babiri nta wundi muntu utantukiye ku karubanda ikintu cyose nakoze nakikubwira ariko wibeshye ukabimbariza hagati y'abantu umva nagushishima urukumirwa nabyo wavuga nagushishima na kimwe nakwemerera bene nkuri ya rero impamvu ubona amahane y'abantu nkabara akomeza kugenda zamuka zamuka n'ukuvuga ngo abamukurikirana abareba ibyo akora nta n'umwe ufite guca bugufi ya muri bo ahubwo waciye bugufi ya muri bo n'uriya musore kuko niwe wamushoboye ariko mwebwe mwese mwamubonaga nta waciye bugufi ngo amucire bugufi amubwira ati jya ibintu uri gukora ngwino hano tuganire kare kose aba yaraciye bugufi ariko kubera yuko ibyo akora nawe ubwonko bwawe niko bukora arazamuka nawe ukazamuka yazamuka nawe ukazamuka wakubitana nawe uti toka satani wakubitana nawe uti wakigoryo cyananiranye wakubitana nawe uti ibyo rero ntago bishobora gutuma umuntu nkuri yahinduka ahubwo arushaho kuba mubi kuko ibyo umubwiye nibyo ari bugusubize urumva rero nta nubwo buriya uzarebe nase urashaka kumbwira yuko wapfa kubwira umuntu wese uko yiboneye bimwe by'abarokore niba ushaka kugira ngo Yesu yaziye abanyabyaha yego ntago yaziye abakristo urumva niba ushaka kugira ngo ugere ku mukristo ugire icyo ugira umuva ku mupagano ugira umuvano ugire nawe umujyana banza umwereke ko muri kumwe banza umwereke ko muri mu nzira imwe yego noneho ahubwo ujye ugenda umwumvisha uburyo hari nibyo uteruruka byikubitaho kugira ngo yumve ko ibyawe biremereye kuruta ibye hanyuma ujye umubaza uti kuki wowe ibyawe biremereye byibura wowe ufite papa wawe njye bose ntabo nigeze ngira kandi nabaye umukobwa mwiza urumva ukagenda ahubwo ugerageza niyo waba utabifite urumva niyo waba utabifite ugashakisha buryo kimayeri iki nk'uko ubona umuntu ajya gutega inkware nk'uko ubona umuntu ajya kumuhiga akavuga ati ndahiga gutya na gutya urumva yego ariko uriya ntago niba yambaye ubusa ugasakuza yatukana ugatukana yakora iki cyo ugasakuza ntabwo ari uko bahana nawe abasha buriya haba habayeho duhangane niba uri umuntu muzima ibyo nakoreye kuri social media kuki nawe waje kuri social media kunteza abantu ibyo abandi batari babonye we ko wabibonye kuki utanshyize mu gikari ukaza kubivuga ubwo nawe akavaya agatukana n'undi nawe akavaya akavuga n'undi nawe uriye uriya ntabwo biba bisaba ngo aterere hejuru bariya barumva cyane uriya zarwubaka asaba ubwo mwumirwe mwifurije urugo rwiza rwose azarwubaka ahubwo mwumirwe hari abagiye bamutera amabuye kandi nabonaga disi byanamushimishije rero uriya musore rero ni intwari cyane umuntu ubasha kumenya umuntu nkuri akamenya ko yavamo umugore muzima aba ari intwari umuntu ubasha kwitegereza urabona se urabona bitandukanye nawe nta bandi abantu bapfa kubona ibintu nkabe abantu bapfa kubona kuri uwo muntu ari muzima yajya mu rugo akubaka aba bari bake cyane
abenshi nyine naba niba bandavuga nabo bakamutuka bakamusubiza bakamusubiza urumva ese uri abakeneye gusubizwa cyangwa abakenewe kwigi uri ubundi buri ya ukuntu abameze hameze nk'umwana buri hari giye ubwira umwana uti rero ibi byiza byo kwiga nibi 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 urumva bgacya mu gitondo akakubwira ati ariko ntaho njye ukaje ugira ngo zanyigisho zamufashe kandi ntizamufashe nuriya rero buriya iyo utamuciriye bugufi ngo ushaka ubundi buryo ubucishamo nawe arakomeza akagendera muri wa mujyo cyane bene bariya barubaka cyane ariko buriya uje ubona ukuntu Brian ari umuntu ugira umutima muzima sinzi impamvu utajya ubibona ndabibona gerageza kubibona buriya uje ubona ukuntu ari umukobwa ugira ubumuntu no sitekereza yuko we nawe ubwe aba yaramaze kwishyiramo yuko nta mugabo ashaka ariko buriya hagize utinyuka akamubwira ati ndagukunda nawe akamusubiza ati ndagukunda barwubaka ahubwo bose baba bamurebera kuri bakamuhungira kuri bakamutinyira kuri bamutinyira iki noneho nawe akaba ari ryo zina sa nkaho yubatse yuko yagira gutya kwivugira ati ati buriya ariko ngiyewe ati ngiye nta n'umugabo wanashobora nawe ukabyumva uko nawe ukabitwara uko kandi abasore bazajye gutereta n'ukururiya n'umugore kandi se nkubeshye ubarangiye umugore n'ukuri nase ndakubeshya ufite umuhungu wamushyingira Brianne nge namumushyingira Serie ufite umuhungu wamushyingira Jackie cyane rwose ngewe nzibanga ryabo bari abantu ngewe wibanga ryabo ndarizi cyane dusangizeho twumve bariya kandi nari kubwiye bari ibanga ryabo ndarizi n'abantu baba badafite ikintu bitayeho urumva kugeza nubwo batagira icyo bitaho ku buzima bwabo kubera ko ahanini hari n'icyo baba barabuze avuga ati bigiyo byakagiye hari abantu baba bateye gutyo ariko noneho wakomaho gatoya ni nko gukomanga ku rugi akagaruka wese ukayoberwa ati se uyu muntu iyi myaka yose yaramaze ni impa twamutinyiraga n'ubusa ari umuntu muzima kabona aricaye aratuje hari comment nasomye ivuga ngo uyu musore ugiye kurongora uyu mukobwa Jackie yaba umuryango wishimiye ko agiye kuzana uyu mukobwa bitaga indaya ese ubundi buriya indaya ko abantu basambaniraho abantu batareba babwirwa n'iki ko ari uzi kuri wasanga ari n'isugi utamera ka comment nabonye ngo Jackie disarariza taye ubusugi cyane no kuba ari isugi Elfi yo ndanawe ibyo bintu rukuvuga cyangwa rugutebye ubihagazeho ati Jackie wende shaka kuba navuze Jackie n'undu uzaza ameze nka Jackie ntago kuba yikora bira ntago ari igisobanuro cyuko yasambanye cyangwa yaryamanye n'umugabo nese nubona umukobwa wambaye iminu zavuga ngo ngo yabonanye n'umugabo ko yambaye ubusa ntago byakunda usanga jya kari n'isugi buriya rero nawe ukiri muri ayo ngo umugabo azatubwire ngo yarasambanye ngo buriya rero ushaka no kumureba kuriya ugasanga wenda niba yaranaryamanye n'abagabo wowe mu myumvire yawe iyo myumvire rero ufite ni nayo ituma udaca bugufi ngo umenye ngo ubwo wamuvugisha mu buntu mu kibumuntu apana ntamuvugishije nk'uko mbona ateye yaba umuntu noneho ukamunyuraho nyine ni nka bya bindi harya muri bibiliya ninde bajya bavuga ngo basanze hasi ngo barahita urumva ugasanga rero nose si kuri abantu bapfa ni kuri abantu babura ubuzima ugasanga abantu bafite ishusho bakubonyemo buri wakwereka agahinda n'amarira yabaga afite mu nzu yatekereza ko ari umukobwa muzima yatekereza ko ari umuntu ufite ubumuntu urumva yatekereza ko yenda ibyo akora ntaho bihuriye n'umutima we agiye guta ubusugi buriya agahinda we yabaga gafite kenshi cyane ubusugi nuzaramupimye Mm-hmm.
waramupimye ntabwo nagize mupimye oya nge nago namushinje yose ko nge ntarongora wenda wo ushaka kuba waranagezeyo nago tuziranye nshaka umutaziranye ukaba waramuhaye pass ndarengana oya imana yazampana hari abakobwa twari duturanye urumva hari abakobwa twari duturanye kandi bajyaga bavuga kera muri Kakiru noneho abakobwa bajyaga bavuga ukuntu ari indaye yego ngo zabaga ari indaye ariko wakwicarana nabo nubwo bajya gukora uburaya wakumva ukuntu umuganira wareba n'ubumuntu bafite wareba n'uburyo umusuhuriza kurakagira impuwe zo kugusubiza kare wareba n'ikinyabupfuru kabona se ibintu abantu uburyo abantu babavuga n'uburyo bateye bafite ubumuntu ugeri we mu nzu ukabona arashyashyanye yazanye ibyo kuryazanye icyo kunywa urumva ugahita ubona yavamo umugore muzima yego kuba umugore ni iki birashobora kuba bikora ari kigara ari kugendana nacyo urumva hari abantu cyangwa se nko kubona umuntu use n'abacecuru ubona bambara mini use nuko bari indaya ahubwo nuko baba bikunze yego akabikunda kumva agomba kwambara mini kandi atari indaya buriya rero kwambara ubusa cyangwa kuba umuntu yakwambara mini ntawo bihuriye no kutagira ikinyabupfura nta naho bihuriye no kubura uwo muntu ahubwo nicyo nge nkunda Niko kandi ashaka kwibeshya kuri Jackie kandi ataragerageza ibyo bintu. Oya wenda ashaka no kwera nabigerageje ariko wowe ibyo ukeka akaba yarabonanye nk'abagabo nka babiri cyangwa batatu. Ariko wowe bitewe n'ishusho umubonamo ugahita wumva yuko urumva? Ashaka kuba yarahuye n'abagabo bagera nko muri 500 wowe ukaba rukubikeka. 500 bose barahuye. Erega buriya. Bose birashoboka. Erega buriya. Umugabo uri yabona nawe bagabo bose. Buriya rero reka nkubwire. Ibyo twereka abantu ishusho twereka abantu ntago ariyo turiyo urumva shobora kuba ndi buze hano imbere ya kamera nkisiga nkajya muri salo yikoraho kuko nzi ko abantu bari bombone ariko nyamari wanjye ntazi no gukaraba urumva yego ubwo rero uwo ndi we ntabwo ndi ari uyu wicaye aha ngaha imbere ya kamera shobora no gukora iyo bwabaga kavuga ngiye imbere kamera ukisokoza nk'umuntu nyine ugiye mu bantu urumva najya ki rero ashobora kuza kuri yakiyambura ubusa kuko abazi ko ari ibibonwa n'abantu bagira isura bamfatamo ngira iburyo nandikamo izina ariko Jackie nyawe ntabwo tumuzi tuzamubwi uriya mugabo niwe wabashije kumumenya tuzamumenyera mu rushako ubona ko noneho hahandi yabikoraga ameze nk'ikihebe adafite umuntu umuvugira adafite n'abakamuvugiye babandi bakabonye ibyo akora none se indera habera hiki si kugira ngo tubashyire abarwayi bo mu mutwe ushobora none se reka nkubaze sibyo yose ntitubabona mu muhanda tugahita tukagenda hari ubwo wari wagira umwuka avuga ngo uyu muntu reka mufate mushyikirize indera bamuvure kuko bitakureba nyine uko umubona gutyo uramuhunga ukamuhunga ariko nyamara umugiye kumuvuza yavamo ikintu gikomeye kizima rero uriya mugabo niwe mugabo w'intwari kuko yabashije gukora iki yabashije kubona ko Jackie yavamo umuntu muzima urumva yabashije kubona ko Jackie yavamo umuntu muzima iyo mitekerereze n'imyumvire yanyu yuko Jackie atashaka azarwubaka rukomere kandi rurenze n'urwanyu hari comment nabonye ngo ko mana nje karansize koko si umukobwa mwiza se urumva kandi none ikintu kibabaje buriya sibyo mwebwe mubikora rwihishwa ariko je bibayemo akaba bivuyemo uriya mugabo rwose pe ajya agenda yumva ko asize umugore mu nzu n'ukuri umugore mwiza cyane kuko ibyo yakabaye akora ibyo yakabaye yirukira yarabikoze mwarabibonye muramuzi nta gishya kiraho urumva uriya mugore ni wa wundi ubwira umugabo ati wisesagura amafaranga yo twari kujya gusohokamo turayarya wijya kugira wijya ubusa abakobwa bangahe mubona biterera hejuru bakigira badanje ariko yamara kubyara kabiri gatatu akaba umubyeyi yego agatuza cyane rwa twese twabaye inkumi urumva noneho ikibi rwose izi social media zo zisigaye zidushyira ku karubanda ariko ubundi umwana w'umukobwa burya arakunanira none se yo mpamvu bajya avuga ukuntu umukobwa ananira umubyeyi
ugasanga arananira umubyeyi ariko yamara gushaka akamenya agaciro ka nyina akamenya agahinda nyina yanyuragamo urumva rero buriye ntibazakubeshye nta gishongore cy'umugore kibaho iyo wemeye kuvuga ngo ngiye gutwita ngiye kubyara uba wemeye na wemera ko indazo ubaka cyangwa zuba kurugo rugakomera rudakomera se none bose bibera inda kugira ngo ubake rukomere erega buriya inda ya bundi cyo bisobanuye niki kunumva bavugana nyo sinzi buriya inda ya urumva inda ya suko abakeneye kurongorwa ubwo inda ya nuko abijyamo kuko akeneye kimutunga urumva none rero yabonye uwo mugabo umutunga akamuha buri kimwe cyose aravuga ati kubera iki ukubera iki najya muri ibi n'uso umugabo ntafite byose afite byayindi yashakaga ku mugabo afite n'amafaranga yo kumutunga kandi ibyo byose nibyo byamujyanaga he mu migino yego urumva iyo amaze kubyara kabiri gatatu erega twebwe dufite ibitwemeza urumva dufite ibitwemeza kwemezwa nuko bo ari kusetsa cyane hahandi rwose jya kazicara kare akagereba umwana yabyaye ndamwifuriza kubyara impanga rwose ndazi gutwerereye nange narazibyaye urumva iyo azazi byari ubuje kagomba kubyara impanga ugomba kubyara impanga tu imana ibihe umugisha imana ibihe umugisha kandi nuko iri bimuheremo umugisha Abwo ni bagire vuba batwereka ubukwe ngiye buryo ariko turanavugana. Ngiye cyake turavugana turandikirana hari giye twe tugiye gukorana n'indirimbo. Ariko uziko nigeza mu byumva. Rero ntabwo gari nta nimero za mfitera. Kuri kumwe mu gatwa namwifuriza ibirori byigutwa bwa ati Frestation. Nukuri imana imuha umugisha nuko azarwubaka pe azanarwubaka ina cyane. Biriya bibaho kubana bo bakobwa. Nese ne po. Hago yariyo mpamvu ujya umva bavuga ngo ukize ubusore ngo arabubagira. Nukubera iki? Nose nuko uwo mugani bawuciye kubera jake. Nuko bawuciye kubera abana b'abakobwa nyine hari imyaka bageramo, ikabereka yuko bo nta rupfu rwabageraho. Ikabereka ko isi ari bo bayiyobora. Yego, yego. Ikabereka ko ari bo bafite ububasha. Hahandi ushobora no kumubwira no kukumva ntakumve. Ariko sintekereza ko jake ari wa muntu icyo yazize kugeza kuri aya masaha yazize abantu badatuje yarasaze murasara arasara murasara kandi we ntacyahomba we ni nkawe akavuza ati ntacyo mbomba usare nsare usare nsare ariko nuca bugufi no stekeza kuri amugabo we nawe yamunyuraho nk'abandi bose akavuga ati riri yashyana no se ari kumurambagiza oya yari kumushaka se urumva Niba wemera kuri umuntu muzima ukaba wemera ko ufite ibitekerezo bizima banza umenye ko abagukeneye ari abo basazi nyine kandi bagukeneye mu buryo butandukanye nubwo bajemo Niba baje kuri YouTube ni wewe wiza kuri YouTube nguze kubisakurizaho urumva umushuti wa rero noneho yumvise byagenze gutyo uvuze ko muvugana waramamagara ngo ati Frestation oya navyo nago nabyibutse nabangiye kubeshya abantu ariko arabyishimiye cyane ariko nta nubwo nanabibonye nakabonye kuri TikTok gutyo nta nubwo nigeze mbireba kuri YouTube ntabwo nabonye nakabonye gutyo ndavuga yasezeranye se ntabwo rero njye ahubwo nzi ko yasezeranye ya bamutereye iva ahubwo uriya musaraza ubwenge n'ukuri erega ne pore kankubwire ntaho bitananirana haho bitananirana n'ukuri urumva nase ubu ntago ugenda ukazana umwana w'umukobwa ukamuzana umukuye mu rugo rwa papa na mama bagira ikinyabupfura kandi mukananirana yego bikanga kabisa kandi bikanga ntabwo ntaho bitanga n'ukuri ntaho bitanga byose ni amahirwe ntazagira umuntu ukubwira ngo njyewe ndi mukuru ngo ngejeje imyaka 50 ngo 70 ngo mfite ubwenge ngo murushako ni amahirwe ni amahirwe nawe utazi iyo yaturutse ni amahirwe nawe utazi uburyo yaje ni amahirwe kuba usazanye n'umugabo wawe ariko ubundi nta bwenge buba mu rushako ngo uvuge ngo nge nari ngo ngiye kwitegereza ngo ndebe nase se byo twavugaga ubwashize umukobwa ushobora kumutereta n'imyaka 5-10 ngo urimo uramwiga wamugeza mu rugo umwaka umwe akakunanira yego cyane cyane kabisa akakunanira nase ubundi by'ubu uri kwiga ni ibi cy'ubundi
kwiga imibanire ye eh imibanire yiwe nawe none si uwo mukobwa niba afite target yo kuba afite icyo gushaka ko mutabana ngumenye ngo agera ninjoro akarwara igicuri cyangwa ntakirware ngumenye ngo agera ninjoro agahirita ngumenye ngo agera ninjoro karara ajya kwiba ubundi wamubwirwa niki kumenye imico yiwe wayibwi imico ye gute se wayibwirwa niki uba uyumva buriya rero uyumva gute uba yumva nyine mubuganira ukumva uko wakumva go gusubiza ukumva uko kwitayeho buriya rero reka nkubwire ikintu abasore batenya urakize buriya oya ikintu mukunda kureberaho urakize buriya abasore kugira ngo wemere ko umukobwa gukunda buriya ngo mukunda abakobwa batazi gusaba amafaranga mukunda abakobwa batazi bakunda cyane yo buriya umugabo uwo ari we wese aramutse aguterese kamubwiye uti share utinye nebe wombe 50 umva azi umva akizwa n'amaguru rero haje kuyashaka se hari oye aguhunga rero hari nabandi bakobwa babaza ubwenge eh usiko musetsa cyane ari nabyo mwibeshya ho kajyana umuntu mu rugo wa mugeza akakubera ibamba hari abandi bakobwa babamaze kubamenya yicaraga kubita umubara akavuga ati kubera ko abasore banga umuntu basaba amafaranga wajuna ya mwaka kubwira sheri wo yayihorere akajya kwereka ibyubako ya sheri wo yabyihorere niba umuha 5 bya buri munsi niba umuha 10 mu minsi ibiri arakwihanganisha kwereka ko nta yakeneye ariko umunsi azayagusaba uzayamuhera icyarimwe ari 300 umunsi azayagusaba bitewe nuko wagiye yakubitsemo ikintu cy'uko adakunda amafaranga uzahita wumva ko afite ikibazo gikomeye cyane uyu nguyu kabisa nsabye biragaragara yuko kabisa afite ikibazo sheri wanjye kandi nawe yarabanje arakurundanya icyo bita kurundanya aho rero niho hantu mwibeshyera imibare natwe twarayize aho niho mwibeshyera rero iyo umaze kumenya abantu ukibeshya ukabona umukobwa urajya kumugurira ukweta kanga Sheri ntaguhombya n'ukuri kose oya sheri buretse ukajya kumugurira umwenda kanga arimo aragukubita umubare w'uko azaya gukurira icyarimwe ari 500 nose ubundi gukomeza umuha 10 umuha 20 urumva we byamufasha iki abayuma ntacyamumarira urumva we byamufasha iki iyo afite kwihangana atari umunyenzara arabanza akagutera uwo mubare nawe rero ukajya wicara ukavuga uti umukobwa rwose ntabwo akunda amafaranga ndetse rimwe na rimwe yaba yafite kuba yatakaza ibyo 20 muri kumwe yakumva nta gihombo akabaza uburyo azayagaruza urumva rero mwebwe mukajyaho ngo umukobwa ngo udakunda amafaranga ngo ukunda ngo ukunda kugira ibitekerezo bizima ugasanga rimwe na rimwe arakubwira ngo sheri iyi nzira henze uzayivemo ujye mu nzu y'$100 $300 ni menshi yego ibyo byose ni ukugutegura uburyo azagukuraho ya mafaranga ukajyaho ukibeshya cyane nyamara wa wundi ukubwira ngo mpereza ya urumva wenda uwo nguwo ashobora no kuba yanayagusaba gutyo mu gihe runaka wazavuga uti nyene 100,000 ukabona arayaguhaye yego ukabona kugezeho ukabona kugezeho urumva ukabona uwo mwanya kugezeho ukabona ahubwo nibyo utakeka koko yabikora arabikoze ugasanga ahubwo wanayamuhaye yiyubaka yego si wa muntu uhindura style ariko amafaranga uyu umuha ntuziya yajyana ntuziya yashyira urumva yego kibazo utakuse umuntu uko adakunda amastile amafaranga muha yashyira nyamara hari igihe abazi kwizigama hanyuma igihe runaka akakugoboka kuruta wa wundi uyakurekera ukayarya yose cyangwa ukayaha n'izindi nkumi bahora bayasaba ariko buri gihe abo bahora bayasaba rero nibo mutinya
rero ibintu byose burya bibamo mahirwe cyane rwose n'imibare cyane yego ejo bundi twakuranye ikiganiro nawe uri kuvuga uri ubabajwe no kuba ngo usabye yarakoze ikiganiro avuga ngo aho kwiga ni byiza uri kuvuga ngo ese ko wize wowe ukaba usimbuka ngo bagufata ngo usimbuka niko bavuze ngo ubwo waturushije iki abantu babyakiri mu buryo butandukanye bavuga ngo kuba warize kuba utarize nago bivuga uburenganzira bwo kuba wavuga ko abantu batize bose ngo ari nabadafite ubwenge buriya rero ngiyewe injije nzibona kare none se sabe yaje aturatira amashuri ntabwo yaje atubwira ko hari abana 10 agiye kwishyurira amashuri atubwira ati byibura mujye mumenya gufasha abana bajye mu mashuri mujye mumenya gufasha abana byibura ngo twumve ko yadushishikarije kugira ngo dushyire abana mu mashuri ahubwo yaje aturatira ko amashuri ari meza abatayafite badafite ubwenge muri kongo mujye mubanza namwe mwumve ikiganiro neza rero nange namushubije mu buryo yabivuzemo kandi ngewe nta maranga mutima mfite urumva ejo niba naravugiye sabe neza umunsi navuga ibitajyanye nzamusubiza ntago ngiye ndarana nawe sindi ngwino ndebe mbahaye gasopo urumva ngewe mvuga nkange Jenifa ntabwo nge mvuga ngo ndavugira Sabe ntaho muzi nawe ntahanzi ntago mvuga ngo ndavugira mbivuga uko mbyumva niba naravuze ngo mwimutera amabuye mwese na utabikora ubwo niko nabyumvaga ariko igihe havuze ikintu ntari kumva nta mpamvu ndamuterekera se n'imandwa ya data ubwo nyine nange nabivuze uko mbyumva mubanze musubire mu kiganiro neza mujye mumvana w'ubujije yaje atubwira yuko tugomba kujya dufata abana bo mu mihanda tukabishyura amashuri yaje atwumvisha icyiza cyo gushyira abana mu mashuri yaje atwumvisha icyiza cyo gukorera abana neza cyangwa yaje aturatira yuko abantu batize batagira ubwenge ba ariyo mpamvu abamuvuze bose badafite amashuri yaje arata yego nanjye mubwira yuko ayo sisi yasimbutse imikingo weza yasimbuka broke sima kere nje cyukeka ko ngiye nta maranga mutima ngira nta muntu ngiye ngira mvugira nta numwe urumva nta numwe burero ngo ntabwo ngwino ndebe yararana ntabwo ngende ngwino ndebe wana icyo se nibiki ariko ziko abantu rero buri areka mbaze nkubwire nepo buri ngiye maze kubona yuko buri abantu bakurikirana n'umuntu buri ngiye maze kubibona cyane ugasanga abantu barakurikirana umuntu aho kugira ngo bakurikirane ibyo arimo kuvuga bigira icyo bibamarira ahubwo bagakurikirana isura y'umuntu n'ibyo yambaye n'ibyo yaje yashyize mu mutwe akaba ariyo maranga mutima mutwarana naye ariko nimukurikirana ibiganiro abayambara ishapure disi arimo arasenga ngiye nayo nambaye se ngo nasutse imisatsi wawe inaganitse ariko nanjye muri comment ngo iyo misatsi yawe njye nzajya mbasubiza he nahise mbasubiza nti n'ahandi hose harasutse reka reka nimukamenyere ngiye kujya mbasubiza urumva ngo basubije ngo uze kujyayo ubisome uze kujyayo ubisome iyo umuntu avuze ubusubiza ubundi niba umuntu avuze ijambo ya nepo banza ibyumva niba umuntu avuze ijambo akavuga ati wenda bariya bavuze amashuri ni meza ubwo ushatse kwerekana yuko ibyo bavuze byose babivuze kuko badafite amashuri yego ari nayo mpamvu nanjye nagusobanuriye ko amashuri ntabwo ariyo yatumye ntabwo kuba batayafite aribyo byatumye bavuga kuko nabo barayafite nibwo busobanuro natangaga ariko ntabwo yaje atubwira ngo mfite igitaramo abana banaba bavuye mu mashuri kubera ubushobozi wenda ngo nze mbirwanye yego mfite abana banaba bacikirije amashuri cyangwa se wenda ntiyaje anatubwira ati ushobora kuba uri mukuru ukajya no kwiga
wenda ngo tumenye ukiza ari inama hari ukuntu umuntu aguha ibitekerezo kukubwira ati buriya niba utararangije secondaire n'iyo waba uri umuntu ufite imyaka 40 wajya kwiga urubyo ni inama duhaye niyo waba warabyaye rwose wasubira kwiga niyo waba uri mukuru wajya kwiga iyo ni inama uri guha abantu ariko kuza wereka abantu yuko ngo ibyo bavuze byose ngo nuko nta mashuri bafite wowe uyafite kuki wasimbutse imikingo Mujye mubanza mwumve ntago ari inama yatangaga ku bantu bagomba gusubira mu mashuri ahubwo n'ubwishongozi yerekanaga bwo kwerekana ko abantu badafite amashuri baba badafite ubwenge rero mwebwe mukurikirana ibiganiro ngenda bareba nkabona mukurikirana iminwa yanjye uko imanuka izamuka mugakurikirana imisatsi yanjye uko yizunguza mugakurikirana ibyo nambaye ariko nago mukurikirana ibiganiro neza ngo mwumve ibyo umuntu abavuze Je ntago narwanyije kwavuze abantu batize yari ishongoye yari irase ubu muri aba bantu bose bamuvuze no kuvuga ngo ntago bize ahubwo yavuga ati mwarezwe nabi mufite amashuri ariko mwarezwe nabi agwagwo yazavuga ngo nyina rezwe neza mwe murirwa nabi yego wenda yanatinyuka kubera iki yabaro gutinyuka urumva ubwo wenda yanatinyuka Nasa nasabize nibo basimbuka ibipango kandi hari hari imiryango. Nasa ushaka akavuga ngo ni ngiye kuko ari muri ra video. Oya ngiye byo ntago minanabishyigikiye sinanabyemera araza kubisobanura hose kubera iki. Icyo ntakora nange sinakibwira undi. Ariko kandi nanone ntabwo naza ngo nicare hano kuri kamera ngo mvuge ngo buriya ngo impamvu ngwerega ngo nisurira arisha ngo nuko bansutse neza ubwo icyo gihe uzi ko hari aburi gukomeretsa. Abantu bose bagiye ku ma YouTube bakavuga no kuvuga ko batigeze biga nta mashuri bafite ahubwo barezwe nabi kuko muri abo ngi sindimo nge narakuvugiye kuko ibyakubayeho nange byambaho n'undi byamubaho muri abo binjije ngewe yavuze sindimo gusa byarakubabaje gusa nta niba kazajya birata n'ikintu runaka kuko icyo kintu runaka amashuri se natubwira atahubwo ni mujye kwiga sibyo kwiga yari aho akuburiya buriya rero reka nkubwira umuntu wavuze ngo injiji ni yiza nange maze gusa nkujya mugarukira mu gake cyane nubwo nange ntabyemera buriya ngewe untegetse kubwira aba bantu ukambwira ngo nimbabwire muri ubu buryo sabe yababwiyemo nago nabibabwira muri buriya buryo nabibabwira mu buryo bufite ikinyabupfura bwiza kandi burimo inama ntabwo nkukongerejeho ariko ntabwo ari buriya buryo kandi buri wese akiyumva kandi nkamukubita hababaza kandi ku buryo umuntu atakumva ko ari bona avuze ariko kuvuga ngo amashuri ni meza mujye kwiga amashuri ni meza ubu muri aba bose ari kuri YouTube ubu niwe wize No mama mukunda cyane mama dukunda cyane uyu munsi kongiye kugirirwa umugisha wo kuba tumufite rero kugira ngo tuganire byinshi bitandukanye no mama mukunda ibitekerezo bye no muruke narabimenyereye urumba narabimenyereye muruke oya ntaba tukana baba hano cyakoze ni njye ndeba munzajya mbasubiza nta mikenira ari njye mbasubiza mu gifaransa ariko ngiye werega inewe narize buriya nange Bakora kwitiranya. Baranyitiranya. Bari nk'andirimo y'abarokore nyarumva ngo barabitenya kuko basangira. Muranyitiranya buriye. Jennifer afite sheni cyacano ya YouTube yitwa Uwamahoro TV ni televiziyo yanyuzaho indirimbo ndetse n'ibiganiro bitandukanye byiwe mujye mujya aho muna musupportinge mukore subscription kugira ngo yandikishe nyine mu muryango mugari we kumubwira ko umukunda gusa utamufasha numva bitaba bihagije kubera ko uwukunda wifuza ko atera imbere rero urajya kumenya ikintu kigana muri comment urabona mu link ukikandaho uhita ugera kuri sheni yiwe kuri cano yiwe umusupporting ukora subscribe kuri channel yiwe Uwamahoro TV rero nje nitwa Nepo urugendo TV Imana ikomeze kubarinda